الشاشة. Shimmer, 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 shim
Shima, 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 Yesu, Shima, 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 Yesu, Shima, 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 Yesu, Shima, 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 Yesu, Shima, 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 Thank you.
imirwano yabaga iwacu mama yaje hasanga abana batandatu abyariramo bane babiri cumi na papa na mama cumi na babiri kipe yuzu iyo dayimoni zo kwa mama zahagurukaga n'ibyo kwa nyabini bya papa bigahaguruka twararwanaga inzugi tukazirandurana n'amadirishya ihene zigacibiza iriko inkoko idacijwe n'amaguru tukayisonyo rigatumuka amagi tukayamenagwa imbeba zigahunga papa agafatana na mama iyo byabaga byaje aba responsable n'abaserire bake n'abakonsi bari baravuze ngo kwa muhamya bareke nibashaka bazica ubu aha hantu turi hari abantu bafite umurage mubi ukomoka kuri satani mu gisekuru cyabo cya kera bashaka abagore bahora bakocagurana imigeri imbingo amenyo abagore nabo bakubita bagamye kwishyushya mu bwanwa kamera imvi ukabona haje ikibara kandi atari ikibara cy'imvi ahubwo ari ikimbi z'ubushyuhe bw'umwuka yamukubise mva hejuru wakagaraba agapfubiriza agapfubanganya ariko ejo hakaba habaye umugore yari ayampaye ukaba umugari wishyu haleluya wa mugore mugore utimbagurwa mugabo utimbagura twabaza ni inkuru y'agakiza kudakizwa ukiri mutoya nabyo ni igihombo nzi ubwenge nubwo butanyambutse uruzi bwanshisha mu gishanga urugero barayikingirije yaraduye umugore uri imbere ya bafure ntibyemewe n'abaciriye umurongo mujye inyuma yayo ubutaha tuzajya tuzishyira mu kirere twigize hejuru ho gake kugira ngo twumve amajwi yose noneho uyu munsi twabaza inkuru yo guhinduka ukaba mu itorero ababyeyi bakuru ba kera bagiye batuka abana babo sokuru ugeze kutubwira ngo igitutsi cyitwa ngo kabure idini biravuze ngo niba ubuze idini ugomba kubana n'amagini kubura idini ni ukubura uwo muririmbana ni ukubura uwo musengana ni ukubura aho ubarizwa ni ukubura ntugire ugusura ni ukukenera umubyizi nk'uwo ntuwuguha ni hariya hirya umugozi buriya ni inyuma murebeye kubura idini ni ukubaho wenyine noneho umuririmbyi nawe aravuga ngo buri muntu umwe torero muradeperi cyangwa se murangiri kane yewe mureperi cyangwa se muba iwanyu abandi bose muzi ariko bubejejwe muri ibyo noneho nshuti reka kwi urahabwa imbara uyu munsi twabaza ubutumwa bubavana ku kintu mwimitse cyo kuvuga ngo njye nta dini nzagira ngo niberaho kubaho nk'uri wenyine kubura idini katuririmba indirimbo ya kabiri ariko mbere y'uko nyiririmba mfite icyifuzo hari abantu bamwe bagiye baza tukabasengera utu turimo turakubita imitandazo tubyina hejuru ya bafu imigozi icomoka twongera ducomeka ntugire ngo biterwa n'akayuki ntabwo biterwa n'amatende ntabwo biterwa na muriture ntabwo biterwa na yewe muntu ntabwo biterwa na mukubita umwice ntabwo biterwa n'umumanura jipo biterwa n'amavuta y'imana yaje muri twe itugiriye icyizere itubatiza umubatizo w'umwuka wera tumaze kwemera ibyaha tukabyatura mu mazi menshi batuzambikamo ngo dumburi upfanye na yesu ngo dumburi kori uzirukanye nawe tujyamo tuvamo none twabaye abantu beza ba data byari byaranze twebwe byaremeye babaga muri nyabingi twe tuba mu rusengero babaga mu tururi bafite imana zabo z'ibigirwamana twe dutanga amaturo tukubaka inzu y'imana twibereyeho mu mahoro abarokore nibo bagishwa inama muri iki gihe kera iby'agakiza bitaraba abantu benshi bari bazi ko iby'agakiza ari ibintu byinjiji by'abantu batize n'ababana ndabona babananiye kubigiza inyuma ariko muhunge mwigize inyuma kugira ngo bajye bagaruka umuziki uje kuko iyo uje bwo byo ntiwabakira ntacyo wabatwara ariko muri iki gihe jya ubigize inyuma ho gake byari bizwi ko abantu bakizwa ari abantu babuze iyo bajya babuze gahunda ariko bimaze kugaragara mu gakiza ariho hari abantu b'abasirimu kashi ziryoshye ziri mu gakiza kurya akamayonezi keza bifitiye akaba karibuye kubijera byose biterwa n'agakiza ibintu bya jyewe akaba agwira wowe ntabwo uzagera aho ukimeze utyo
kizwa ushyira ubwenge kugihe shyira ubwenge kugihe agakiza agashyira umuntu ku murongo ubwenge bwo bugasubira kugihe bwarataye ntabwo ndaririmba indirimbo ya kabiri ntahamagaye undi muntu ushaka kwakira Yesu mu bantu batakijije mu kiza nibyo aha nta dini twazanye idini urashaka urashima mu pastori bahari niryo urayoboka ariko undi muntu ushaka kwakira Yesu gucika ubusinzi ubusambanyi uburozi ubugambanyi ubwicanyi buzwi n'ubutazwi gutukana umujinya amatiku n'amahane no gutunga abagore barenze umwe no kugira abagabo barenze umwe dore uko bareba abo bantu bapfurwa agashinyaguro bahetse urutumbi urutumbi rw'icyaha wararwaye mu mutima ndashaka undi muntu wemera akavuga ati njyewe ndengeje imyaka cumi n'ibiri ndashaka gukizwa nkakira Yesu baroko ni ukuri ndumva nkeneye imbaraga z'imana muri iyi mpeshyi simfasha gukizwa nanjye nkazajya mu ijuru ndashaka kwifatanya namwe bapasiteri mukansengera tere ntambwe uze wiruka sinkuzamuze ikiganza zuhagarare hano banguka umuntu ushaka gukizwa tukamusengera akava mu byaha agacika satani atari ukugendera mu kigare na kirabaye izi mbaraga zadufashe zikaturokora nawe zikaba zagufata ukavuga uti ngira imana icyizere ngiye kugenda ntere ntambwe nkizwe nemere ko ndi umunyabyaha n'ubundi nta byaha wakoze ngo bikugirire umumaro wagiye uca inyuma y'umugabo wawe ntacyo byatanze wabaye agakobwa k'akaraya ntacyo byakugejeje washatse kuryoshaho kuryoha birabiha washatse kugira ngo umererwe neza ukuramo ibirwara ugende intambike ushaka kwakira Yesu naza yiruka ngwino hano ndabara gatatu ngewe ndi umuhanzi ntabwo naje ndi umuvugabutumwa ariko nimba ari gatatu utari waza ubwo urabuze ayo mahirwe icyakora niba uri hafi niba uri nakure ngwino nawe tugusengere winjire mu bandi urengeje imyaka cumi n'ibiri burya icyakora bakize komera imana amahirwe yaje nubwo wari umwe nimba ari gatatu utari waza ahubwo utera intambwe uza wiruka wigize umusitari ariko ntibyafashe bigize umurayani ntibishoboke hirwa yambaye poketi mugira nayo kugura amapantaro yo gupoketa utujipo tw'uduce ntushobora no kwigurira nibura n'igitenge n'agakanzu ka mukobwa wawe ntibishoboke wiriwe ujya hose kwa Yesu gusa gupfukamira hariya hasa gabanya umuziki we gakeya ubeho muke ho gake uko ngwino uryohereze muri yesu ahandi byaranze muri urwo rwego mbaga n'abandi data bayobozi ni muze dusengere uyu nguyu ahantu aho wenda icyerekezo cye cyazaba cyiza bikazaha abandi icyo gukora niba hari undi nawe ukwiye gusengera vayo hano mu izina rya yesu tera intambwe mu mavuta y'imana duhimbaze turirimbe tunezerwe ariko nawe wasengewe karande z'iwanyu zikuveho imbaraga z'ibyaha zikuve hejuru ibyago bigutumbukeho yabingize iwanyu zitagaciro natwe twari tumeze nkawe natwe twari tumeze nabi ariko aho twakiriye agakiza nibwo ubuzima bwatangiye nibwo twubatse ingo zirakomera nibwo twabyaye abana b'umugisha nibwo dufite imiryango ikomeye nibwo dufite icyizere muri famiye wowe biri gupfapfanira hehe tera intambwe uca mu bantu hari umugore twigishije yageze mu bantu azakora kuri yesu afata icyemezo anyuramo arabyigana niba muri abo bantu muhagararanye uvuga uti ngewe nemeye kureka ubusinzi ngewe nemeye kureka ubusambanyi ntawe ukwatuje hano bazakwereka aho waturira ku rusengero ariko uza wiyemeje tera intambwe y'abagabo tera intambwe y'abagabo birashoboka ko iminsi yo kubaho kwawe yaba iri kurangira nta mpamvu yo kujijinganya agakiza n'umuntu ariko ijuru rirakorerwa urugendo rwo gukorera rero ijuru ruratangira uyu munsi ugiye kubara gatatu kasigaye komera imana amashyi n'uhetse nawe yaje cika satani aya mashyi yaje kuri makeya wiyongere rwose urakubite nawe wongere amatembo amashyi ni mpande wongere amatembo twebwe tubishyize n'ubundi wicariraho cyangwa wicariraho nawe niba usigaye nawe tera intambwe uze uce mu bantu baraguseka ariko imana ikome impundu zayo mu bwami bw'ijoro bamanika bishyire baraguseka ariko ucitse umwaka usanze ubuzima ntabwo turi kugutera igipindi abandi bateza igipindi inzoga abandi bateza igipindi ibyo kunywa bateza igipindi bisindisha ngo bakunde batinyuke bakore ibyo batakashoboye gukora ariko agakiza kazagushoboza kugera heza dore n'undi nawe araje komera imana amina ntacyo bitwaye
bicika satani kandi nanarira mu murekere ntacyo ntacyo bitwaye yego birashoboka ko nawe waba usigaye ari wowe ugiye kuzaba umuhanuzi waka karere n'uyu murekere soko se wakita satani birashoboka ko ari wowe usigaye ari wowe waba usigaye n'imana y'ubuhanzi twigiriye kigali no mu misozi yego yego cika satani aramuhiga cika satani Etomaso enari mashibilans Tukoni ribile voza motai Ini kando Zawiri mara blon Imani na shaka kuma anuwa chuzgo wa kamenyukuri Witeka na shaka kuma wahorizu wariri kurenga Kuchu shaka kukuma mubja Bukira mugenzi wa muhagara nyangibi jia habiri icha Anuda chuzgo nezi vya habiza kukubanya Bimu bukira nacho mitkwai ibyaha birica n'udakizwa neza ibyaha bizakugubanya satani arashaka kukumaraho ubuzima satani arashaka kugutwarana n'umuryango satani arashaka kukonka amaraso abadayimoni za nyabingi n'imyuka mibi n'abacwezi na za nyabirungu byose birakubose ngo bikuvaneho icyizere ariko uyu munsi ngwino wakira icyizere cy'abana b'imana muzenguruke mubegere ntacyo bashumba mubegere mubegere mu izina rya yesu Mwenye mpukamye ntacyo bitwaye. Birashoboka ko nawe waza ugatera intambwe uri inyuma aha. Uri inyuma iri uri mu bantu. Ugacomoka muti nanjye ngiye kugerageza amahirwe y'agakiza ndebe. Ahandi byaranze. Ugakiza niho bisigaye biryoshya. Ahandi byaranze. Mushu sengera abantu b'Imana ariko nkugi Nawe usigaye ndi kumva umwuka mbwira ko abakiri baratyanze barimo barihagararaho abandi bari kure niba byumva neza use ngende use byihorere use ngende gute Uyu muntu muze kumuganiriza reka nkwere kuri ya mugabo. Yego. Vugana n'uyu mugabo hanyuma arakunyohereza aho tubinoze neza, mubwira uko bimeze, icyifuzo cyawe turagiha umurongo. Birashoboka ko uri musigaye, kandi urimo, urimo, urimo. Urimo ufite n'inkovu z'ibisebe by'ejo bundi mwararwanye mu rugo. Arimo. Inkovu z'ibisebe. Arimo. Ndaguhanurira nkubwira nti ne, isigaye. Ubu ngubu ugiye kuzaribwa n'imbwa. Ukorwa n'isoni ku gasantere kubera kwanga kuza kwakira agakiza birangira rimba igutwaye ugiye kumva amateka n'amakuru mubona n'ibindi bintu mutajyaga mubona kubera abantu banze gukiza bajya baza kubatwara hano muri abo zikavuga ati wibi ntama bayigufatana wibi ngurube bayigufatana dore ko bareba nkuko arimo arambwira ngo hano harimo abajura babiri b'abagabo bafite baba mu gikundi kimwe bibe amatungo magufiya kandi namwe Imana irashaka ko mufata agakiza ntimuramenyekana ariko nta byumweru bitatu mufite shoba zabafatana itungo babambika igihanga cyaryo mwari baze babibandike mu mutwe izindi nyama mbisi muzirekeye hari indwara z'inyama mbisi murwaye n'inzara y'igihe kirekire murwaye n'inkoni muzagwa muri gereza umwe muri mwebwe mushatse mwaza mugakiza mukakira yesu mugakizwa mukakira yesu nk'umwami n'umukiza ninde wundi wahagaciro ya mahirwe akaza agaca mu bantu akaba uwa kane tukamusengera kwa yesu indirimbo yanjye yari igeze kugihe yakaba irangiye ariko ubu ukari kubwira ngo hari abantu bakeneye kwakira agakiza barimo hano harimo n'abari barakijijwe baragwa harimo n'abandi bantu bashaka kubatizwa mu mazi menshi babigize icyifuzo ariko babura imbaraga nawe ngwino hano tuguhe amahirwe ngwino tugusengere mani ucebekemo imbaraga zigushoboka kugira ngo ubatizwe wasabye cyangwa ubatizwe mu mazi menshi ariko babuze imbaraga zibinjiza mu itorero muze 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 mu izina rya yesu muze mu izina rya yesu abasigaye mu itorero hari abantu bakira imana mu bantu hirya no hino batatu haleluya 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 turashaka imbaraga zirahora bantu bashaka kwakira yesu nk'umwami n'umukiza nimuze mwinjire mu rugo rw'imana inyuma ni habi nimuze mwakira agakiza ku buntu inyuma ni habi mugiye kwakira amahoro adasanzwe mugiye kubona imana ibubakira ingo kuko mwemeye gupfukama uyu mukeka wari uwanyu ariko nimuze mwakira yesu kirisito ntimubipfobye ariko ubundi mushuka abantu ko ariho twaboneye amahoro tutaharangiye abantu tukaba tutari ibigwarira twaje tuzi ko bitazarya none byararinze twaje mu gakiza byaranze none byarenze ya bafure mwongere mwayikingirije nta mpamvu yo kukuririmbira imana itakwemera ngwino wiyandikishe ku mana imana ikwemere ubundi tukuririmbire nawe uzasigara uririmbirwa n'abamarayika n'imana ikuririmbire ikuririmbishirize n'imisozi ikuririmbishirize n'inturusu ikuririmbishirize n'ibishanga ikuririmbishirize n'ibibaya ikuririmbishirize n'abaturage ikuririmbishirize abo mu ntara ikuririmbishirize abavuye mu ndege niba imana ikwemere izakuririmbishiriza n'imiyaga ariko nta mpamvu yo kuririmba umuririmbira imana itamwemera ngwino hano banze wiyanzuze
Vino yanzuza mukachiza. Vino yanzuza mukachiza. Ngiye kuvuga ya magambo muyasubiramo kuri uyu munsi mwiza kandi uzababera urwibutso. Reka dusenge Imana, ndavuga musubiramo. Mwami Yesu, ndagushimye, ngushimiye ko uyu munsi ungiriye neza. Nzinutswe ibyambase byose, nzinutswe ibyaha byose. Nyandukura mu gitabo cy'urupfu, unyandike mu gitabo cy'ubugingo, unshyire mu bana bawe, kandi umfate ukuboko unkomeze. Mwami, tuzabana iteka mu bwami bwawe. Imana ibagirire neza. Reka dusenge. Mama nyiribire, turagushimye, tugushimiye ko uri Imana nziza. Tugushimiye ko aba bantu bawe uyu munsi ari wo munsi wo kukwemereramo. Mwami, wari ubizi ko bizakoreka kuri uyu musozi, kuri uyu munsi icyo wari washimye ibyawe. Mana, bamaze kumva ijambo ryawe, bafashe icyemezo cyiza, baraguhindukiye. Mama, aho bahereye ibyo babayemo nta mahoro babonye, none uyu munsi bemeye kukwakira nk'umwami n'umukiza wabo. Mwami, natwe tubakuriyeho umugisha. Waduhaye mwami izo mbaraga, uvuga ko mwami abazemera izina ryawe, mwami bakakwegurira. Mwami, tuzabasabira umugisha kandi kuzabafata ukuboko, kandi wavuze ko ubwoko bwawe nawe uzabuvugunura mu kiganza cyawe.
niko tubasengeye ngo uyu munsi wafatwe wakomeze mwami imitego y'umwanzi yose kugwa mu izina rya Yesu ingoro z'umwanzi zose tukazitaga kwa mu izina rya Yesu gukora k'umwanzi kuri bo turakunariza mu izina rya Yesu turahamagara igaragaza ijuru kuri bo reka umwuka wera amanukire kuri bo reka baba mama bo kugwamya reka babe abo kuvuga ibyawe iteka reka twinginge kugira ngo mana imbaraga za mwuka wera zibe kuri bo ubwiza bw'imana bube kuri bo reka batandukane n'abisi barusheho gusa nawe mana urakoze mana bagirire neza mwami bibitambika ubikuri imbere yabo ibibarwanye barwanirire aho babuze ubwenge wabera umujyanama kandi mana mwami ababuze ibyo kurya ubagirire neza ubahaze iby'umwuka kuko ibyo byose ngo uzabiha abakwizeye bakwiringiye urakoze kugugize neza urakoze kuri bubane nabo kandi mwami tunejejwe no kubandukuye mu gitabo cy'urupfu ukabashyize mu gitabo cy'ubugingo ababisekera bose mana reka babone ko uri imana itavogerwa kandi aho bagenda babe umusemburo w'impinduka ziza mwami abababonaga bakabishisha babone ko ari abagukundwa mwami bagire neza ababitiranyaga bamenye ko nabo babaye ubwoko bwawe kandi butavumika mwami reka ubagire neza bana nabo urakoze ko wihesheje icyubahiro kandi urakoze kubw'umusaruro ubonetse kuri uyu munsi komeza kubana nabo kandi ubashoboze abashumba bose twabanye tubasabye umugisha kugira ngo buri wese wagize icyo akora mwami umuhe umugisha buri wese witanze mu gusengera iki giterane tumusabye umugisha buri wese wabayare kumusesekaza w'ibyiza he kugira uhomberwa kubw'umwanya tumaze ahubwo mwami yongere yugurwe nawe komeza kubana natwe no kutugira neza duciye bugufi ngo ushyirwe hejuru icyubahiro reka kikugarukire ku byakoretse tuguhaye mashyi n'impundu kuko bikwiriye mu izina ryacu rya kiziyo mukozi Haleluya. Reka dukore nanone wa murimo. Reka baba bakozi b'Imana tubahe akanya bace hano. Namwe mwese mupfukamye muce hano hari cyo bababwira. Hanyuma Imana ibagirire neza kandi habwe icyubahiro. Gutyo, gutyo. Murakoze Imana ibahe umugisha. Reka dusabe hari indirimbo imwe yari isigaye aha nibyo cyangwa dusoreza aha ko bwije mwaretse tugasoza aha ntabwo byoroshye ese mwifuza ko tuzagaruka tugakora ikindi giterane ababishaka ni bande reka tumuhe umwanya ariko mbere yuko aririmba kuko amasaha yagiye fate akanya gato duhe umuhuza bikorwa wabo ishami rya Bugesera umve icyo atubwira noneho nasoza turumva ya ndirimbo y'umuhanzi dusenga kuko mwe kuvumba ibyo mubikiwe aeri hano ku bwanyu kandi tuzagaruka haleluya n'abandi bahanzi mwumva mukeneye muzatubwire mutari ko mutuzaniye nuyu n'uyu nawe kuko tuhari ku bwanyu haleluya kandi n'abavuga butumwa beza haleluya ese nitwavuga ngo imana imuhe umugisha ra imana imuhe iki yakoze rwose kandi imuhe amavuta haleluya arakoze cyane pastori ntabwo ntwara umwanya munini ndashaka kubashimira mwese umuntu wese wakandagije ibirenge hano intambwe zawe imana yazibonye kandi iguhe umugisha mwinshi hanyuma rero nagira ngo mbwire ko ibiturimo turi muri misiyo y'imana kubera ko yesu yaravuze ngo mugende mu mahanga yose mubabwirize ubutumwa bwiza abazihana bagire gute babatizwe uyu munsi rero twakoze umurimo kandi imana ibahe umugisha kuko namwe mwabibayemo neza imana yita ku mibiri yacu ariko ikita no ku bugingo bwacu niyo mpamvu mutubona hano ibyo dukora tugira inama amatsinda abantu bakajya mu matsinda bakazigama bakagurizanya
tubakurikirana urubyiruko rugahinga tugakora tukabafasha mu myuga itandukanye ariko ibyo ngibyo n'iby'akanya gatoya ni ugutegura ubuzima bw'ahandi tuzaba kubera ko tugomba kubaho ariko tukazanabaho yasashimwe cyane biragatsindwa kubaho utazabaho ariko kunyumva biragatsindwa kubaho utazabaho ariko ntako bisa kubaho ukazagira gute ukazabaho igihe cyose imana ibaho umugisha rero mujye mukora mubitekereza mubane mubitekereze mujye mumenya ngo hari umugoroba umwe hari igitondo kimwe tuzirirwa mu isi ariko tutazahiraramo ariko uretse n'ibyo dukeneye imana mu kubaho kwacu hano ku isi dukeneye imana kubana n'abantu dukeneye imana mu mirimo yacu dukeneye imana mu byo turimo byose kubera ko imana umunsi ku wundi itwitayeho iratuyobora iratubashisha iradutegurira gakondo yacu yo hehe yo mu ijuru imana rero ibaho umugisha cyane ntabwo turangije uyu munsi turakomeje umurimo w'imana ntuzahagarara ari muri aka kagari ari muri uyu murenge ari no mu mirenge yindi icyo nicyo twahamagariwe tuzakomeza gukora uko dushoboye kugira ngo tugere kuri benshi kuko Kristo azagaruka mwese mwaramaze kumva ubutumwa bwiza Yesu abahe umugisha cyane abakomeze abakiriye Yesu umwami n'umukiza nimuhungabane nimuteraganwe ahubwo mumushikameho mumufate arabafata nk'abana batoya agiye kubaha imbaraga agiye kubagirira agiye kubagirira zabyumva rero nimubifate nk'ibintu byoroheje ubu ngubu mwahindutse abandi bantu mwahinduriwe sitati cyangwa se mwahinduriwe iki irangamimerere ubwo muri abana b'imana imana ibahe cyane kandi ibakomereze muri Yesu Kristo mwakiriye umugoroba wa Mana ugire neza uzamura umuziki kugira ngo Imana ikomeze guhabwa icyubahiro ntabwo ndabyumva neza we ongera uzamure ntabwo birangiye witsondeka Singapore, Madeira, Tanzania, Kenya, Singapore, Madeira, Nubu.
All right.